Gatera Belize nkaba mfite imyaka 20 nkaba narize amashuri 3 yisumbuye sinabasha gukomeza kubera ubushobozi bukeye ubuzima bwari bugoranye cyane kuko ntacyo nari mfite cyo kuba nakora ikintu cyari kingoye naratekerezaga se ko ndangije amashuri 3 yisumbuye yonyine ndakora iki ntacyo nari bukore kuko nta mwuga nari mfite nari bugumira aho nyine hashira umwaka umwe ndaho nta kintu nkora ndaho mu rugo nta n'umwuga ngo nawukora nza kumva amakuru ko hari gahunda igira ku murimo ifasha urubyiruko ninjiramo niga gukora ibikomoka ku mu kigo cya Gakonitive ubumenyi mfite mu gukora ibikomoka ku mu nakora imikandara nkakora inkweto zifunze nkakora amasandari kubera yuko muri gahunda yigira ku murimo narabyize mbyiga ku ishuri mbyiga muri kampani mbega nabikora nta kibazo nifitiye icyizere kuva ubwo ubu nakora inkweto menya kuba wapatana n'umukiriya mbona ibiciro by'impu uko bihagaze uburyo wapatana n'umuntu ku buryo utahomba mbere ntarajya muri gahunda yigira ku murimo nta kintu nakoraga nta n'umwuga nari narize ngo nawukora ariko maje kujya muri gahunda yigira ku murimo mbishoje kwiga ibikomoka ku muntu nagize amahirwe mbona akazi aho nakoreye itaje ubu mbasha kwigurira icyo nshaka